aho rero niho nakomeje kwicara kajya mpigira imihigo Imana kavuga ati Imana nubabarira gusa ntazabasha kwicara nkicara ku gitanda aho bigeze uyu munsi no mpinduye gahunda nta nubwo nshaka gukira nta nubwo nshaka no kuzagenda n'amaguru nta nubwo nshaka no kuzafata imbago mpagarare gusa ngiye cyo gusaba Imana uri mu ijuru numfasha ntazabasha kwicara ku gitanda nkeguka umugongo keguka kava ku gitanda nkicara kuko cyo genda narababaye cyane kubera kuryama muri posi imwe umugongo ari wagiye urashya numva ingingo zose zabaye ibisebe tabasha kuva aho ndi muri posi imwe ndyamye ahantu hamwe icyo gihe naravuga ati Imana numfasha mpiga umuyo ndabwira ati Imana nibicara ku gitanda kabasha kwicara nge nzagushimira nzavuga ubutumwa bwawe hose nzavuga abantu bose bababaye bose babonye gukomera kwawe icyo ubu burwayi bwagiye buburirwa irengero bwagiye bubura abaganga abadogiteri bagashakisha bakabona nta kibazo ufite uri muzima nyamara umubabaro ukarushaho kugenda wiyongera uba mubi cyangwa ukomeza kugendwa ujya habi hari ahantu byaba bihuriye wenda nibi bavuga imyuka mibi hari ukuntu abarozi bashobora kuroga umuntu ibintu bigafata igihe wenda abaganga umugambi w'Imana ukazabanyuraho umuntu akagaruka muri tano romari nta hantu byaba bihuriye wenda n'imigambi ya Satani wenda reka bariko bivuga ibi bintu nkurikije uko twagiye dusenga Imana kuva kera kaba naravukiye no mu muryango w'abantu bubaha Imana kandi basenga ibi bintu koko uko twasengaga buri gihe cyose batubwiraga ko ari indwara yaturutse ku bakonikoni yego kuko urumva ibintu byatutse ku bakonikoni ntabwo kwa muganga bigaragara ariko nkatwe dusenga Imana twarabibonaga ariko kuko navukiye mu muryango w'abaha Imana ku buryo n'imiryango imwe y'abatizera itazi Imana rimwe horaga ibwira ababyeyi banjye ngo banjyane mu bapfumu ariko ababyeyi banjye kuba ari bazi Imana ntabwo bigeze bita ku kintu cyo kujya mu bapfumu ariko ibyo uburwayi bwanjye buturuka ku bakonikoni niko buri gihe cyose Imana yahoraga ibigaragaza ingamba zagiye zinaba zo kunsengera rimwe na rimwe bakansengera batungura abakonikoni uko bahoragaho hari n'igihe bansengeraga rimwe nkaba nakira bigatungurana ariko icyo gihe ababikora ko n'undi bagihari babimenya kongera ngasubira hasi nuko byari bimeze ubu se umuntu noneho yakwibaza nyuma yo gukorerwa ama operasiyo yo gukira ariko ubwo hahirwa uwizera yuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora akagira gukiranuka mu gihe abitegereje gukira wenda muzakira iyi migambi y'abakonikoni ababikora n'ubundi aho ntibakomeza gucumacuma nicyo kinteye impungenge ariko urebye ejo bundi nuko ntashatse kubivuga mu buhamya bw'uburwayi mu 2017 nibwo uwa mukonikoni yitabye Imana yarapfuye amaze gupfa amaze gupfa ndyamye ku gitanda narabyumvishe isaha yapfuyeho mu ijoro narabyumvishe aho ndyamye nagiye kumva numva umwiri wanjye wuzuye ibintu ntazi numva umubiri wanjye we ugizemo ibyishimo ndasanzwe numva mu buzima bwanjye numva aho ndyamye ku gitanda nubwo ndashobora kweguka numva nakize ariko mu kweguka nagira ngo ndahaguruke nibuke kubera ko amagufa yanjye yari yarangiritse byarangize gupfa amagufa yanjye afatanye ntabasha kweguka ariko numvise ikintu kimvamo mu mubiri wanjye numva n'ubundi mo hano narakerewe ibitaro byarampamagaye kubera nyine ubushobozi nabwo bwarabuze ariko nizera yuko umuvuza kwa muganga we ndamubona ariko uburyo bw'amatike kugera kwa muganga n'imibereho yo kubaho i Kigali icumbi ry'i Kigali namwe murabizi abareba iyo bakamana TV urabizi ubuzima bw'i Kigali murabuzi ikigutunga urumva ko no kubandiho njyenyine ntabwo nshaka kubaho njyenyine ngo ngeze icyo nimarira buryo cyose mpora nkeneye mu rwanzi kubaho ubuzima bwanjye haba mu rugo haba kwa muganga haba kuva ku icumbi ngera kwa muganga nkenera mu rwaza unjyana kuko hari ibyo ntishobora n'ubu ngubu kwambara inkweto sinshobora ntabwo waziyambika ntabwo nakwiyambika n'imyenda sinshobora kwiyambika no koga sinshobora kwiyoza urumva ko nkenera umfasha buri gihe urebye ibyo byose bikenera ubushobozi kandi ubushobozi nta handi nabukuraga nabukuraga muri mama wanjye nari nsigaranye uyu munsi wanone ntawuriho nicyo gusa kikimbabaza nta kindi kingoye mu buzima bwanjye icyo abwira abantu bari kureba kino kiganiro wumva hari umugisha wakorera ko uyu mukozi w'Imana mu buryo butandukanye ushobora kumufasha akabona itike akabona ko yishyura icumbi reka mbabwire uko Yesu akiza abababaye abafite intimba mu mitima Yesu arabomora
nategereje ubugingo buhoraho niwe byiringiro byacu by'ejo hazaza niwe byiringiro by'abamwizera by'ukuri bategereje ubugingo buhoraho izina rya Yesu turagushimiye cyane kandi turaguhimbaje tugushimiye yuko uri Imana nziza ukaba Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'imbabazi za utajya uhema kugirira abantu bawe uyu mugaragu wawe ari imbere yawe agiye kuvuga ineza yawe agiye kubwira abantu bari hirya no hino ku isi bakurikirana iyobokamana TV ndakwinginze cyane kugira ngo rikubu ubuhamya giye gutanga bugira aho buvana ahantu bwongere bwumvikanisha ubumana kuko icyatumye umukomeza ukamunyuza mu bikomeye kwari ukugira ngo azaze gukomeza abandi kandi wari ubizi kuko nta kijya kigutungura ndakwinginze cyane ngo reka imbaraga zawe n'ubutware bwawe aba ari byo bituyobora yaba ngiye nk'umunyamakuru baza ndetse yaba n'uyu mutanga buhamya twese twese umwuka wera dutwikire kugira ngo tuvuge ibyo ibifite umumaro ku bantu bakurikirana iki kiganiro ngaho imbaraga zawe nizibane natwe mu izina rya data twese ry'umwana n'umwuka wera amen amen mutwemerere dutangire tubasuhuza tubahereze ikaze kuri Kwizera Yesu TV ni ya chaîne yivuga butumwa ibiriho ibiganiro bitandukanye ibiriho ijambo ry'Imana ubuhamya bw'abantu n'ibindi bintu byinshi bitandukanye murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana niwe tugiye kuganira n'umuntu ufite ubuhamya bukomeye Imana yanyujije mu bikomeye iramukomeza kugira ngo azabone ukwaza kugukomeza kuri Kwizera Yesu TV reka tumuhereze ikaze mwaramutse neza kandi muraho yego turaho amakuru ni meza turashima Imana tuguhaye ikaze kuri Kwizera Yesu TV yego murakoze nawe ndayishimiye uratangira wibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kubana nande muri iki kiganiro nitwa ndayisabye Jeremy intara y'Iburengerazuba akarere ka Rusizi umurenge wa Kamembe akagari ka Kamurera umudugudu wa Murangi ndumva alkona kwivuka murakoze cyane yes umuntu uri kureba kino kiganiro harabona yuko mufite ibago hari uburyo bigaragara nyine yuko murwaye ariko kandi uko byagenda kose harimo namashimwe burya byose rero nibyo turi buze kunguka muri iki kiganiro tugiye kugira kuyobokamana TV Jeremy ni muntu ki yabayeho gute aratangira twibwira mu buryo burambuye ubwo nyine araba ninjira mu buhamya bwiwe yashatse kugenera abakurikiye iyobokamana TV ngewe ndayisabye Jeremy ngewe naravutse nk'abandi bana bose ngira amahirwe mvukira mu muryango w'abantu bubaha Imana bazima ababyeyi banjye bose bakoreraga Imana papa yari umwarimu muri ADPR natwe twakuze nk'abana nyine b'umukozi w'Imana yego agerageza kutwereka inzira natwe turayiyoboka nk'abana dutangira twiga ibyo bita ecole de dimanche zo ku cyumweru nk'abana bose muri rusange umuntu arakura ngeze aho ndakura ntangira ishuri ngeze mu wa mbere primaire nibwo naje gufatwa n'uburwayi bw'umwana muto cyane icyo gihe ndumva hari nko mu mwaka muri 1987 yego nafashwe n'uburwayi kuva mayoberane urumva ko nari navutse mu muryango w'abantu baha Imana bazi Imana bagerageje ko bashoboye kubusa baramvuje no kubana senga baramvuza hose ibitaro byacu byo mu kakare ka Rusizi bose ndumva abanzi baragerageje kuva ndi umwana cyane baravura uburwayi buranga uburwayi bwanga gukira ariko nkorana nabwo nkomeza gukurana nabwo nkiri umwana nkomeza kwiga ariko n'ubundi ndwaye ngendana nabwo ariko budakira bwari uburwayi
bumeze gute bwagufashe gute bo gutangira kumfata yego nafashwe namaguru amavi yego amavi yarabyimbaga simbashe kugenda bakanterura ndo umwana kwa muganga bagapima kwa kundi mavi yabyimbaga bagasanga harimo amazi bakamva mu cyabankoraga gusa no kuvoma amazi yari mu mavi yesu bakavoma amazi rimwe na rimwe muri nyuma y'amazi hakaza n'amashyira bakagerageza mu bwo buryo bushobotse bwose ariko nyuma indwara igumaho nkorana nayo nkomeza kwiga icyo gihe natakaje n'umwaka ndibuka ko icyo gihe ntangira umwaka wa mbere narawutakaje umwaka umwe sinagwize narasibiye kubera icyo kibazo ariko nza gukomeza ngeze kuko nakubanye n'ubwo rwanda kuko niko ntibwigeze bukira bwarukaga gato ariko ntibukire yego ngeze mu mwaka wa gatanu primaire nongeye gufatwa noneho birembye nk'uko nari narembye ngifatwa bwa mbere nabwo bongera kunjyana mu bitaro byose bishoboka banjyana ku bitaro imibirizi niyo yari iriho mbere ya jenoside icyo gihe banjyana ku bitaro n'ubundi banteruye ntagenda hari umwana muto n'ubundi icyo gihe yego nabwo icyo gihe ndibuka ko nasibiye umwaka wa gatanu ariko ndongera ndagaruka bisa nk'ibyoroshye gato ngaruka kwiga ngeze mu wa gatandatu nza kugira amahirwe kuko nari n'umuhanga mu ishuri nza kugira amahirwe ndatsinda yego jenoside yabaye maze amezi nari maze nk'ibyumweru ibihembwe bibiri byari birangiye muri segonderi yego mu wa mbere segonderi nize nari natsinze nari nigaga ku kibuye ahantu bitaga mu gisofu kuri segonderi de gisofu yego nari mu mwaka wa mbere urabona ko jenoside yabaye mu kwa kane abanyeshuri bari mu gifungo cyo gufungira pasika mu kwa kane nyuma ya jenoside rero nagize amahirwe sinavuga ko ari amahirwe imana yabaye nk'inyorosaho gatoya turahunga n'umuryango wanjye ariko muri icyo gihe nyuma ya jenoside naje kugira ibyago ntakaza umubyeyi wanjye muri iyo jenoside dusigarana na mama nyuma ya jenoside tugira amahirwe imana iradufasha jenoside irarangira nanjye ndarokoka ariko ndokoka n'ubundi nkirwaye kuva nyuma ya jenoside ntabwo nongeye gusubira mu ishuri nakomeje kurwara mama ariwe twari dusigaranye tw'abana b'imfubyi twari abana icyenda dusigaranye tw'abana icyenda tugira amahirwe turarokoka mama abana natwe twari bato cyane njyewe umuryango ndumva ndari umwana umwana wa karindwi yuze mu mubare wa mama yari yarabyaye yego kuko yatubwira ko mbere yacu hari abana yari yarabyaye abana benshi ariko njyewe nari nk'umwana wa karindwi mu muryango njyewe rero nyuma ya jenoside sinongeye gusubira ku ishuri nakomeje kuremba cyane gukomeza kurwara mba umuntu wo kuba mu rugo utongeye gusubira ku ishuri kuko uburwayi bwarakomeye cyane banjyana mu bitaro bya Gihundwe banjyana mu bitaro bya Kibogora uko haje abasipesiyalisite bagasaga niko ababyeyi ba umubyeyi wanjye nari nsigaranye ari we mama yagerageza kunjyana hose kugira ngo arebe ko ari cyo bamfashe nakomeje kuremba cyane bigeze mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda abaganga banyitagaho Kibogora n'ubundi ndwaye nterurwa ntabasha kugenda ntava ku gitanda umuganga amwe wankurikiranaga cyane ndamwibuka neza yitwaga Dr. George yarebye abona ukuntu mbabaye mirongo icyenda n'icyenda niyo wanyandikiye transferi bwa mbere yo kujya i Kigali kunyohereza ku bitaro by'umwami Faisal mirongo icyenda n'icyenda yego icyo gihe yanyandikiye transferi njyayo ngeze i Kigali bakoresha uburyo bwose banjyana mu bitaro muri wa Faisal icyo gihe nagezeyo ngira amahirwe mbona umuspesiyalisite nari mfite umuganga wakomokaga mu Buhinde baramunyereka bakurikije ukuntu yambonaga aranyitegereza aramvura aragerageza arampima anshyira asaba kunyura muri radiyo kuko icyo gihe ikibazo nari mfite noneho uburwayi bwari bwarakuze cyane yego bwari bumaze gusatira amagufa yose yesu we mbega amagufa yose agize umuntu niko yari afite ikibazo yego njyewe nahoraga ndibwa buri gihe nagiraga ububabare budashira nta kindi abaganga bamfashaga keretse kumpa ibinini cyangwa se imiti igabanya uburibwe gusa nta kindi bamfashaga kuko ntibari bazi indwara iyo ari yo muri wa Faisal ngezeyo urumva nawe mpuye n'umuganga w'umuhanga we yarampimye arareba akoresha uburyo bwose bushoboka banshyira mu maradiyo bakareba bakabona amagufa ni mazima bamfata amaraso yo mu mutsi bagira ngo barebe indwara icyaba ari cyo bareba mu maraso bagasanga amagufa amaraso ni negatifu nayo ni mazima uburwayi ntibugaragare kwacira Yesu kugeza icyo gihe kuva icyo gihe indwara nta na rimwe uburwayi bwanjye bwigeze bumenyekana bugaragare umuzungu icyo gihe Faisal
bari bafitanye ubushuti ni sosiyete yo muri Afurika y'Epfo niyo yari imeze nk'aho yari iyoboye ibitaro bya Faisal icyo gihe bagerageje gufata ibipimo byanjye byose by'amaraso babyohereza muri Afurika y'Epfo kujya kubipimayo kugira ngo barebe ikibazo cyaba kiri mu maraso barebe impamvu y'ubwo burwayi yego nabwo bamfashe amaraso ya mbere barayohereza muri Afurika y'Epfo bajya kuyapima nyuma yaho igisubizo kigarutse nyuma y'ibyumweru bibiri baje kureba mu gisubizo basanga n'ubundi nta burwayi burimo umuzungu ntiyabyumva ntiyabyumvishe neza yumva ko bidashoboka arongera avuga ati reka nongere mpinuze ku ituru ya kabiri bongera bafata andi maraso ku ituru ya kabiri bayohereza muri Afurika y'Epfo nabwo igisubizo nyuma y'ibyumweru bibiri kiza ari negative n'ubundi ari negative Yesu Kristo umuzungu yarambwiye urumva rero nta kundi twabigenza uburwayi ntabwo tubona kandi urembye wenda njyewe ndwaye nterurwa ntanagende ndibwa bikomeye kuko amagufa yanjye icyo gihe yagezeho aba nk'urusenda ahoraga ndibwa nk'urusenda rudashira mu mubiri gusa icyo bamfashaga ni umuti ugabanya ububabare urumva rwa Faisal nibyo bitatu twari dufite mu Rwanda ibikomeye bikomeye muri icyo gihe nibyo urumva kandi no kuba nta n'indwara yigaragaye wenda inanirane cyangwa se bavuga ati harandi ubushobozi wenda mu bitaro byo hanze bishobora kwivura dushaka koherezayo barambwiye nta kundi ikibazo uko kimeze nuko tukibonye mushatse mwasubiza umwana mu rugo twebwe biratunaniye Yesu ba Faisal nabo biranga sezerera muri muri 2000 ubwo harageze mu 2000 naramanutse nta kuri nari kubigenza ngaruka mu rugo mu muryango kwivuko aho mvuka baramfata ubwo nta kindi bari bategereje kuko nagiraga amahirwe nari mfite umubyeyi wakundaga Imana kandi usenga bagerageje kunsengera mu buryo bwose bushoboka barakiraho babona ko ahasigaye ari Imana yonyine nta handi igisubizo gisigaye barandeka mba mu rugo ariko muri icyo gihe niko nahuraga n'abanyamasengesho batandukanye mu buryo bwose rimwe na rimwe ndetse banjyanaga no mu byumba by'amasengesho abakozi b'Imana bakanyitangira bakambaho nk'amezi atatu bikagera igihe nabo bagacika intege nkongera nkagaruka mu rugo uburwayi bukayoberana ariko muri izo nzira muri urwo rugendo rwose ntabwo Imana yigeze ivuga ko itazagira ikikora buri gihe cyose Imana yaravuga ngo nzamukiza azagenda tugategereza kuva icyo gihe cyose ariko ngeze mu rugo igihe cyarageze ndaremba cyane mu myaka yo guhera muri 2000 kugeza 2006 nayo narembye cyane ndashaka ku gitanda pora ndibwa muri make kuri giti cyanjye nk'ubuzima bwanjye njye ahora nahoraga nifuza ku giti cyanjye nkifuza ko napfa bikarangira kugeza ubwo nanjye nanyuzagamo nkanasenga urumva ko nakuriye mu muryango w'abantu baha Imana bazi Imana nanjye nari nzi gusenga nanjye nari umwana uzi Imana kandi ngerageza no gusenga nkaba nashaka kuvuga nanjye buri gihe nahoraga mbwira Imana Mana wambabariye aho kugira ngo nkomeze kubabara gutya ukantura ngataha nkava bikaba ko aribyo byambera byiza ariko Imana nta nari mwigeze impa igisubizo ahubwo Imana buri gihe cyose iyo nasengaga gutyo yarambwiraga ngo ntabwo umuntu yisenyera inzu arimo akaba ariko insubiza buri munsi kandi kamuca umugani kambwira ngo usenya urugo rwe bamutiza umuhoro ariko icyo gihe nakomeje kuremba cyane bikomeye ubuzima bwanjye bugera habi cyane ku buryo no ku gitanda ntashoboraga no kwiyegura ntashoboraga no kuzamura ukuboko no kwiyambika sinabishoboraga no koga nabankarabyaga no kwitamika nageze bamfatwa n'amagufa n'ayo magufa se y'urwasa mu kanwa n'ubu ntabwo nasama n'ubu bimeze gutya mu mbona ntabwo nshobora kwasama ubu ngubu ibintu usaba inyorohera ni ibyo kunywa ariko kurya birangora cyane ko ntumuri ntasama ariko bigeze aho mu burembe bwanjye muri icyo gihe nari mbabaye cyane kuribwa mbabaye cyane igihe kigeze nza kumva umubiri wanjye aho ndyamye ku gitanda nza kumva umubiri wanjye ubwaho uribwe nari mfite bukomeye cyane numva burazimye numva burashize nibaza ikibaye biranyobera hari nka rya rugo hari muri 2005 muri 2005 yego kuko hagati ya 2005 nari mu gihe kibi cyane numva ko nanapfa bikara yego hari wisabiraga gupfa wisabiraga gupfa buri munsi nanjye mbisenga nkanabisaba Imana none bigeze 2005 mu mwaka wa 2005 urimo usa nkurangira nagiye kumva ubumva buri bwe bwose nari mfite burazimye mu mubiri ariko nibaza ikibaye kiranyobera mbwira mama ariko ngubwo ubwo naje gusanga muri kwa kuzima
nibwo ubuzima bwanjye ahubwo bwari bupfuye bwari bubaye nk'ubupfuye burya umuntu abasha kuba akiri umubiri ukiribwa nuko aba agifite ubuzima none mu gihe ubuzima buzimye numva buzangiye umubiri maze nk'upfuye nta buribwe ntumva nababwiye mama cyakoze byo icyo nasigaranye nashoboye kuba mfite ubwenge n'ibitekerezo no kuba nabasha kuvuga ubwenge bwa nari mbufite ibitekerezo no kuvuga byose bifite ariko ingingo zose zarapfuye mbwira mama nari mfite ndamubaza ndamubwira ati mama ko nsigaye numva umubiri wanjye utakiribwa kandi nkaba nibaza uko byagenze bikanyobera kandi nta n'umuti nakoresheje mwamfashije noneho mukangiza kwa muganga nkaba nabasha ko ndi kubona muri iki gihe hariho ikoranabuhanga ryongeye kuza ibyo bita kinesiterapi mu bitaro duturanye bya Gihundwe ntimwanjyanayo ko numva nta kizima wenda izi ngingo zanjye zahinamiranye zafatanye ntacyo bamfasha bakajya bankanda cyangwa bakangorora mama yabyumvaga kuba cyane kuko yumvaga ashaka ko hagira ikintu gihinduka ku buzima bwanjye yarambwiye ati nta kibazo turakujyana icyo gihe bateguye gahunda banjyana mu bitaro by'Igihundwe hari muri 2006 ngezeyo barampima banshyira mu maradiyo bashyize mu maradiyo bapima no mu maraso kugeza n'uyu munsi wa none barambwiye ati n'ubundi amaraso yawe bigaragaye negatifu nta burwayi na bumwe bugaragaramo kandi icyo gihe ubwo kuntu nari meze nari mbabaye cyane barateruraga baranteruraga baranjyanaga banteruye noneho bapimye muri radiyo kugira ngo umuganga uyobore muri kinesiterapi amfashe agira ngo arebe ingingo zanjye zafatanye arebe ko aricyo yazigororaho yamfasha anshyize muri radiyo kugira ngo arebe ko amagufa ameze asanga amagufa yose yarangiritse arambwira ati aho bigeze asanga umugongo warangiritse asanga urutirigongo rwarangiritse asanga amagufa yose yarafatanye arambwira ngo aho bigeze ntacyo twaba tugikoze byararangiye ubuzima bwawe bwararangiye iyo umuntu yangiritse gutya ntabwo aba cyongeye kugaruka biba byarangiye niko yambwiye ntabwo ati umugongo warangiritse urutirigongo rwarangiritse amagufa yose yarangiritse ntabwo bishoboka mu gihe nshobora gukora icyo bita kinesiterapi turimo tukugorora ahubwo twaba dusa nk'abari kuvuna tukaba turi kuvuna amagufa ahubwo tukagushyira ahantu habi ariko biramutangaza nawe cyane yibaza impamvu nibwo bwa mbere ahuye indaka imeze nk'iyi yanjye mu bantu bose yakiraga yakibaza ukuntu amagufa yangiritse kandi bapima amaraso bagasanga nta kibazo nacyo afite nta burwayi bugaragaramo kugeza icyo gihe uko yabibonaga gusa yarambwiye ngo byarangiye ntacyo twaba tugikoze ngo uri kumva narababaye cyane nicuza icyatumye rwose mbaho mu buzima bumeze gutyo nkibaza bikaba binyobera cyane barongeye baramfata umuryango wongera ungarura mu rugo ubwo hari 2006 bangaruye mu rugo bategereza ko baravuga ati naho Imana igisigaye naho Imana ntako tutagize ubwo rero naragiye kuva 2006 kugeza 2017 nabayeho mu buzima mu rugo ndi mu rugo ariko ntaribwa ariko ntagenda n'ubundi ntava ku gitanda mpora ndyamye buri gihe ntanagera no muri salo ku buryo n'abaturanyi benshi ntabwo bambonaga banyumvaga gusa mu cyumba gusa icyo nari mfite ni ubwenge no kuba navuga no gutekereza wansanga ku gitanda rwo yarambonaga tukaganira akabona ko mu buzima bwanjye akabona ko ndi umuntu muzima ariko ntava aho ndi abaturanyi benshi nk'abana bato hari abataramenye bambona tungana mu rugero rwabo ntabwo bari banzi kuko ntavaga mu nzu kuko nabaga mu cyumba gusa bigeze 2017 famiye yanjye buri gihe yahoraga imbwira ngo nanjye nageze aho niyakira ko nta kundi birangiye ahasigaye ari aho Imana gusa tegereza igihe nzapfira biranga urumva kuva 2006 kugeza 2017 murumva imyaka yari irimo icyo gihe byarageze umuryango wanjye urambwira ati Jeremy koko nitwa Jeremy nayibabwiye amazina yanjye arambwira ati Jeremy wakongera ukagerageza ukongera kwivuza wenda hari icyo Imana yakora ariko njyewe ko nanese ati numvaga ndashaka kumva umuntu umbwira ijambo ku buvuzi ko numvaga byararangiye ko n'ubundi umuganga w'Igihundwe yari yambwiye uriya muri kine ko n'ubundi no ku isi uko byamera kwese no ku isi nta muntu wamvura akurikije ko amagufa yanjye yabonaga ko byarangiye ariko njyewe bakambwira nza kugira amahirwe hari umudamu umfata nka mushiki wanjye muri mu muryango muri famiye yaje kujya ruba Faisali muri 2017 bamukorera ama operasiyo y'urutirigongo bagenda bahinduramo utugufa tumwe na tumwe abona arorohewe abona bamukorera ikintu kidasanzwe atatekereza ko yaba muzima abona ko yorohewe ahita antekereza arambwira ati Jeremy ngwino wongere ugerageze amahirwe
hari ubwo Imana yagira icyo ikora cyaje wivuzaga ibitaro byacu dufite mu Rwanda byari bitaratera imbere byari bitaragira n'abahanga byari bitaragira n'ibyuma bigezweho arambwira ariko njye sinabyumvaga ntabwo nabyumvishaga narabyanze ko umuntu wese wambwiraga ikintu kigendanye no kwivuza byari byaramvuyemo mu mutwe wanjye ntagitekereza kongera kujya kwa muganga mu buzima bwanjye ntegereje Imana gusa gusa aho nari ndi nari umuntu wambonaga wese yabonaga nubwo nta ntishimaga nseke ariko umutima wanjye wahoraga wishimye nahoraga numva ko buri gihe cyose ndi kumwe n'Imana numva ko Imana ibyo yavuze hari kizakora ariko nkibaza inzira n'igihe bizasora bikanyobera gusa icyo gihe cyarageze bakomeje kubimbwira kujya kwa muganga mbyanze rimwe ari kwa muganga arimo yivuza yahuye n'umuhungu wari ufite ikibazo ari mu igare yari amaze imyaka itanu muri wa Faisal abona uwo muhungu aracyafite icyizere kandi aracyafite aracyakomeje kwivuza kandi ntiyacitse intege yaramubwiye ati waretse nkaguhuza na mushisaza wanjye wenda wowe ubabaye wowe yakumva twebwe ntacyo twumva ibyo kwivuza byamuvuyemo ariko wowe mubwiye kuko wowe ubabaye wowe yakumva yaradufashe amuha nomero zanjye ampuza nawe ngiye kumva umuhungu arampamagaye arambwira ati Jeremy nahuye na mushiki wa gutya ambwira ko urwaye uri umuntu ubabaye urwaye imyaka myinshi kandi nanjye ndarwaye maze imyaka itanu hano mu bitaro rwa Faisal wakongera ukagerageza amahirwe ko uyu muntu apfa yivuza arimbwiye sinabyumva ariko uko akomeze kubimbwira kenshi nanjye naje kugira igitekerezo ndavuga ati n'ubundi ko mpora ndyamye mu nzu nkaba n'ubundi kuryama mu bitaro no kuryama mu nzu n'aha ngaha ndi mu rugo byose ni kimwe reka nongere mfe kugerageza nanjye byanje kunjamo ntangiye mu mwaka wa 2018 naje kumva itangazo ndi kuri radio numva itangazo rihamagarira abantu bose bafite ibibazo abantu bose bafite ibibazo by'amagufa abantu bafite ibibazo by'imitsi ibintu byose byananiranye ko hari abaganga b'inzobere bazaturuka i Kanombe bazaza ku bitaro bya Bushenge nanjye icyo gitekerezo ubwo cyari kimaze kunzamo cyo kongera gutekereza kongera kwivuza nabwe mu rugo ndavuga ati noneho mama ngerageza mwongere mumfashe mwongere mungeze kwa muganga nanjye ndumva byanjemo ariko ngira amahirwe kubitana n'abo baganga ko baje mu gice cyacu kitwegereye nahise mbwira famiye yanjye kuko sinashobora kuva mu rugo bahita bakodesha imodoka bakoresha taxi voiture baranjyana baranterura banjyana ku bitaro byo mu Bushenge bamaze kungezayo nagize amahirwe koko mpita mbonana n'ababaganga barambona baranyitegereza banyitegereje bambonye baravuze ngo wowe ikibazo cyawe kirarenze cyane ntacyo dushobora kugikoraho kiraturenze cyane barambwiye ngo reka tukwandikire transferi uzaze udusange mu bitaro by'Ubutare tuzakwereke umuganga w'umuhanga natwe dufite tutabashe kuzana akurebe niwe uzagira icyo gukora kuko twebwe ikibazo cyawe kiraturenze bahita mpa transfer ako kanya arambwira ati ku iki gihe niki uzadusanga i Butare uzaze hano ku bitaro bya Bushenge baguhe ambulance iza kujyana i Butare noneho tuzakwereke uwo muganga nageze mu rugo ndabibabwira nahise ngaruka ngeze mu rugo mbibabwira uko ikibazo kimeze bambwira ko bampaye transfer kujya i Butare mu rugo baratekereje babona kujya i Butare ibintu bigoye cyane ko nta famiye dufiteyo nta bantu batuzi twarebye tubona abo tuziranye bari i Kigali baratubwira barambwira ati rero bya transfer kujya i Butare bizakugora natwe bizatugora n'abazagusura bizabagora bazaba baturuka i Kamembe abandi baturuka i Kigali urumva ni amatiki menshi reka twihangane tuzakujyana i Kigali ubwo watekereje kwivuza nawe bikaba byarakujemo wenda bari uzatangirira ndizera ko uzagera hejuru usanga ngabo baganga n'ubundi bazagufa wenda ko ari wowe wifuza yego twarateguye n'umuryango bategura imodoka baraza baranjyana banjyana i Kigali ntangirira hasi kuko wambonaga wese ntabwo navaga mu modoka bande bagomba imodoka bahita bampa transfer umwe n'undi wese aje kureba ko meze mu modoka banteruye cyangwa se akambwira ati muri turi mukuremo reka tumukore transfer mu modoka muhita mujyana ku bitaro byisumbuye uwo munsi umwe gusa bahise bampa transfer yo kujya i Kanombe ariko ngeze ku bitaro nsubiye inyuma gatoya ku bitaro bya Masaka hospital niho babanje kungeza muganga wahandebye yavuga ati ikibazo cye kirarenze cyane reka tumuhe transfer imuheze Kanombe ariko arambwira ngo kubera ko tubona barampimaga bakabona mfite ipetansiyo iri ku rwego rwo hejuru cyane bakabona ndi muri gupima mu 190 arambwira ati reka ubwo tukoresheje tuwe transfer kujya i Kanombe
reka none ndungwandike kandi gapapuro ku ruhande nugera mu gihe uzaba uri kwivuza ugiye uzaba uri kushaka kandi baganga bazagufasha ikanombe uzanyo no ku ruhande ushaka umuganga w'indwara wigendanye n'umutima wenda yagufasha akakureba ko nta kibazo cy'umutima ufite kuko tubona expectancy yawe iri hejuru cyane yarakampaye ku ruhande ndakabika ampana transfer y'injyana kanombe nyuma naragiye ngikanombe ngeze kanombe saba rendezvous bampa rendezvous giye kirekire mbona ntazayihanganira nza kugira amahirwe bampa rendezvous y'ibyumweru bibiri ngo nibwo nzamburanye n'umuganga nifuzaga na kuri cyo gihe numvaga nifuza guhura n'umudokteri witwaga Dr. Nkusi kugira ngo azamfashe kugira ngo ambwire ansobanure koko uko ambona ikibazo cyane kimeze nimba hari cyahinduka ku buzima bwanjye nimba kitahinduka angira inama n'ubundi ngaruke niyakire nk'ibisanzwe kuko mu buzima bwanjye nta kizera mfite yuko hari ikintu cyahinduka icyo gihe nagize amahirwe wampa transfer ya hafi nyuma y'ibyumweru bibiri gusa ngiye gushaka wa mudogiteri nk'uko nayo niyandikishije kuzahura nawe sanga siwe waje yohereje mugenzi we ariko naravuze ati nta kibazo bose n'abadogiteri reka ngende mubwira ikibazo cyane uwo mudogiteri yarandebye aransuzuma arebye ikibazo cyane ko kimeze abona aravuga ati nta kintu dushobora gukora tutaramenya icyateye iki kibazo cyose tubona ufite yarambwiye ngo gendera kunyuze muri MRI ruba Faisal MRI nizaduha resulta nizaduha ibisubizo by'uko umubiri wawe umeze n'uko uteye nibwo tuzamenya icyateye izi ngaruka zose kugira ngo amagufa yawe aba yarabaye gutyo baranyohereje njya ku bitaro Faisal ngeze Faisal kubera ko icyo gihe nari mpinamiranye cyane ntabasha kurambura amaguru nagombaga kunyura muri MRI kandi kugira ngo nyure muri MRI bisaba ngo ube umuntu uryamye udambuye kandi ugororotse kugira ngo ubashe kwinjiramo njyewe rero ntabwo byakunze njyewe nari mpinamiranye amaguru yose ashinze afatanye kandi muri posiyo idahinduka mpora muri posiyo imwe gusa ni nk'uko umuntu anicaye niko nari meze amaguru nayo yarafatanye aguma gutyo n'amagufa yose yarafatanye bifatana gutyo ndashobora kurambura ndashobora guhina ndashobora no kurambura noneho kugira ngo winjire MRI bisaba ngo ube uryamye ugaramye kandi urambuye amaguru ubwo rero ikizamini cya MRI bagerageje kunyuzamo biranga ubwo urumva aho narababaye cyane kuko nibazaga ukuntu ikibazo cyanjye kizagaragara mu gihe MRI ari yo yagomba kubigaragaza ikareba ikibazo ndwaye yabisomye kuko ntabashe kwinjiramo dr ukoresha MRI yaravuze ngo kuva nabaho imyaka yose maze hano Faisal nibwo bwa mbere nahuye naka imeze nk'iyi ngiyi ubwo umuntu ntabona MRI yanga umuntu be naka kageni gusa yarambwiye arananyandikira urupapuro arambwira ngo kugira ngo uzabashe gusobanura dr wagutumye ibizamini bya MRI jana inomero zanjye nugera mu gahura uzamuhamagare nzamusobanurira uko ikibazo cyawe kimeze ariko njyewe numvaga byarangiye nta bundi buryo bari kumenya ikibazo cyanjye mfite kandi cyagomba kugaragaza na MRI kandi MRI ikaba inyanze nahise numva nshyitsi intege ku buryo nari ngiye kongera kugaruka gutaha n'ubundi ngategereza uko Imana ishaka kuko numvaga n'ubundi ubuzima buranze ngeze aho ariko bamwe bakajya bantera ingabo mu bitugu bakambwira ati ihangane Jeremy buri Imana ifite impamvu ifite icyo ishaka hari ikindi hari undi buryo ishobora gukoresha ntawamenye ariko icyatangaje ukuntu Imana yacu ikomeye uwo muganga wantumye ibizamini MRI nagiye ku Kanombe kumubwira ko ikibazo byangendekeye sinamubona ku ituru ya kabiri nsubiyeyo sinamubona ku ituru ya gatatu nsubiyeyo sinamubona kugeza n'uyu munsi mvugana uwansomye ikizamini cya MRI ntabwo n'uyu munsi nari nongera guhura nawe ariko Imana nayicaye ndi Kanombe ntekereza ko nari mfite ikibazo cya hypertension njya ku ruhande gushaka wa muganga kugira ngo ndebere kugira ngo kujya mpora nsiragira mu bitaro bya Kanombe njya gushaka wa dogiteri ariko ngende ndebe ko bamfasha bakandebera ko yari yambwiye ngo yabonaga hypertension yange iri hejuru cyane ngo nzagende nshaka undi muganga uri ukora i Kanombe w'umudogiteri wo muri medecine interne andebere ku kibazo cy'umutima wasanga ariyo itera hypertension ngezeyo njya kumushaka ko nubundi Kanombe kuko nashakaga uwa muganga simubone ndavuga ati n'ubundi reka mbonereho nshake wa muganga ngezeyo arandeba arampima areba aravuga ati ndabona umutima nta kibazo abona na hypertension yaramanutse nayo ntayo igihari ariko aranyitegereza cyane arebye ukuntu bantwara n'ukuntu banjyana agira amatsiko yo kumenya ikibazo mfite arambwira ati ubundi ko mbona umeze gutyo ubundi wabaye ute njyewe numva ndashaka kugira icyo mubwira kuko atari we nari naje gushaka i Kanombe nsa nk'ushatse kumva ibyo ambwira byose ngo ntashaka kugira icyo mvuga gusa numva arampata cyane arambwira ati wambwiye
ko nanjye ndi umuganga ni iki wabaye ute byagenze gute kugira ngo ugende gutyo akomeje kumpata ndavuga ati se ubundi kuko nawe ari umuganga reka mfe kumubwira nk'uganira wenda hari cyamfasha ariko numvaga gusa ari kupfa kuganira gusa ntacyo bimaze nta n'igisubizo birivemo kuko n'ubundi wari wantumyemeraye ntamubonaga ndavuga ati kamfe kumubwira nubwo atari we bireba ariko mfe kumubwira turaganira mubwira uko ikibazo cyatangiye kuva ndi umwana arandika tumaze kuganira arandika ngiye kubona mbona yanditse urupapuro arambwira ngo ngogende unyure ngo muri radio I Kanombe ngenda reba ndavuga I radio rero ni ikoranabuhanga riri hasi cyane ndavuga ati emera yaranze none ndajya kugira muri radio radio siramara iki kuko numvaga nsuzugura radio cyane kuko numvaga ni ikoranabuhanga riri hasi cyane numva ko ntacyo ryamarira kuko emera ni ryo ikoranabuhanga rigezweho n'umunsi wa none rishobora kureba rikaba ryareba icyo umuntu cyose arwaye mu mubiri noneho ngewe ndavuga ati se mbisuzugure cyangwa mbikomeze ndavuga ati reka ni kubisuzugura njya muri radio Kanombe barampima barafotora amagufa yanjye yose bashyira ibisubizo kuri CD ya CD arambwira ati niba guha CD uzayingarure ndebe uko amagufa yameze ndongera bamaze gufotora amagufa yanjye na radio bampaye CD CD ndayigarura nza gushaka kwa mudogiteri kugira ngo nyimwereke ayishyize muri mashine kugira ngo areko amagufa ameze asanga amagufa yanjye yose yarangiritse asanga amagufa y'amatako yose yari sudiriye ngewe ikibazo nagiye ngira rero ni uko articulation zose z'amagufa zaho zabaga zihuriye igufa rihura n'irindi amagufa yanjye yose yari sudiraga akamera nk'afatanya rigahinduka ari gufa rimwe mu gihe haba harimo urugingo ntirube rukigaragara amagufa akaba yarafatanye wa mudogiteri yarandebye arebye muri mashini ibisubizo birimo yarambwiye ngo reka ibi ngibi biraturenze cyane ntacyo twakora hano gusa icyo ngiye kugukorera yarafashe ankorera transferi anjyana ruba Faisal ako kanya ahita anyandikira transferi yo kunjyana Faisal ngeze Faisal kubera ko babonaga ikibazo cyanjye bibazaga icyabiteye bavuga ati ibyo byose ntabwo umuntu ashobora kumera gutya wasanga ikibazo cyaraturutse mu bwonko ngeze Faisal bampaye umuganga ugendanye n'ibigendanye n'ubwonko kugira ngo ndebere ko wenda iki kibazo ariho cyaba cyaratewe ari ubwonko bwagiteye ngeze Faisal bamaze kunyakira muganga arandebye aransuzuma mwereka na ya CD iriho amagufa bamfatiye muri radio amaze kubireba yaravuze ngo ikibazo cyawe kirakomeye cyane yarambwiye turimo tuganira yari n'umunyamahanga tutabasha kumvikana tuganira bigansaba umusemuzi kugira ngo amfashe kugira ngo twumvikane we yarambwiye ngo ikibazo cyawe dukurikije ukuntu kibonye n'amagufa yawe ukuntu yangiritse dusanze hano iwacu ntacyo twakora kandi ikintu cya kabiri no muri afurika ntacyo bakora n'i burayi ntacyo bakora dukurikije ukuntu amagufa yawe yangiritse ntabwo byararangiye sinzi ko hari abaganga bagira icyo bakumarira kuko byararangiye amaze kumbwira gutyo nacitse intege cyane numva ndihebye cyane nibaza icyatumye ntangira gahunda yo kongera kwivuza kuko n'ubundi kwivuza nari narabivuyemo narabiretse nariyakiriye ntegereje ko imana gusa ari cyo yazagira ikora gusa ariko ambwiye gutyo namaze yari afite ubushobozi bwo kuba bankorera transferi bakaba bamvuza ku bitaro byose bishobora kuba byamvuza tukamuhata tukamubwira ati nimba ntacyo wakora ntacyo wamarira wankorere transferi kuko ifitiye ubushobozi bakaba bamvuza no hanze wenda hari aho bamfasha akatubwira ngo ntabwo bishoboka ku kibazo cyanjye abona nta hantu n'ubundi byarangiye ndashobora gukira kandi nta n'icyo bamfasha niyo mpamvu nta mpamvu afite yo gukora transferi ngo banyoreze hanze n'ubundi ngo kwaba ari ugutakaza amafaranga y'ubusa gusa kwaba ari igihugu cyaba kiri gutakaza amafaranga y'ubusa gusa kikuvuza kuko n'ubundi tubona ntaho bakuvura muri icyo gihe rero njyewe nubwo nakundaga kuba kuri radio cyane naricaye numva itangazo kuri radio rivuga ngo hari abaganga b'inzobere bazaturuka mu Buhinde bafite abantu bose bafite ibibazo by'amagufa icyo gihe nari ndi Kigali ngezeyo ndavuga ati reka nanjye nzajya kureba abaganga ndebe ko hari icyo bamfasha noneho mbabaze mbasobanuze numve wenda bo banshwishyuze nimaze mbyakire n'ubundi niyakire n'ubundi ntahe ntako nibyamera nagiyeyo ngira amahirwe mbona n'izo nzobere aho zakoreraga mu mujyi wa Kigali ndababwira ati mumfashe mundebere mukurikije uko amagufa yanjye ameze nabahaye ka gasede barakareba muganga w'umudogiteri wo mu Buhinde twari turi wari urimo asuzuma yarandebye arambwira ngo ikibazo cyawe kirakomeye cyane amagufa yawe yarangiritse ariko arambwira ati hari icyizere hari ikintu dushobora gukora dukurikije amagufa yawe y'amatako amwe mu ngingo muri hanshe hari icyo dushobora gukora nkatwe iwacu mu bitaro by'iwacu dushobora gufata amagufa amwe n'amwe tukagenda tuyasimbuza utugingo tumwe na tumwe ariko cyane cyane mu matako hakaba hagira
ugenda ukamuvoma ikaba yakongera kugaruka ukaba kongera kuba haguruka ukaba wagenda gatoya ariko nabwo ntabwo tukuvuye mu buryo bufatika nukukorohereza gusa arambwira turutirwongo kuko rwangiritse cyane nabwo dushaka kugerageza hari imiti twagutera wenda uko umuntu wakagombye gukira ntiwakira ijana ku ijana ariko yibura wakira nka 40%. Nanjye maze kumva ko hari ikintu bahindura hari ikintu bakora naramusabye ndamubwira ati mfasha njyewe ndizera yuko nshobora kubona abaterankunga bashobora kumfasha kwivuza wambabariye ibyo byose umbwiye ukabikora raporo none iyo raporo nkazayiha abaterankunga banjye bakazamfasha icyo gihe rero yaranyemereye akora raporo yuko ikibazo cyanjye akibonye arayinkorera amaze kuyinkorera abona ko yamwereka ibishoboka byose barabikora amaze kubikora abambwe arayimpa ndayijyana ariko ubwo njyewe kuyijyana nari mfite ibanga nari ndimo mvuga nti nzayijyana nyereka aba Dr. Faisal kugira ngo bazayishingireho bankorera transferi yo kunyohereza mu Buhinde icyo gihe rero narayijyanye nyereka mbwira muganga Faisal ndamusobanurira mwereka raporo kwambwira mubwira ko abandi ba Dr. bambwiye ko hari icyo bashaka gukora mu Buhinde we yarambwiye ngo ntabwo nshobora kwemera mu Buhinde ntabwo nabyemera kereka niboneye ntabwo nizeye ko ntacyo bagufasha naho arambwiye ati mu Buhinde ntabwo mpaka nako batavura baravura koko ariko mu Buhinde harimo baganga bamwe namwe bashobora kuvuga ko bashobora ikintu kandi badagishoboye we yarambwiye ati rero twebwe dukurikije ibyo tubakimeze ntabwo nta handi twakohereza ikibazo cyawe byarangiye ntabwo bishoboka numva ndababaye cyane subira inyuma cyane numva ndihebye gusa ndiganyira ariko Imana ikankomeza ko nari narabyakiriye ariko namaranye nawe amezi arindwi yose yaraniwe gufata umwanzuro kugira icyo yakora ku buzima bwanjye gusa yaje kugira uko ari umunyamahanga dukomeje kumuhata na famiye tumubwira ngo agire icyo adukorera pro medicale bitaro wenda se igihugu kizabashe kumvuza ahariho hose arabyanga aratinya atinya gukora raporo uko mbonaga ko nta kindi yakora ko nta kibazo cyane gikomeye kandi yari yarambwiye ko no ku isi nk'andi bantu bamvura bakurikije uko amagufa yanjye yangiritse gusa mu kutinya mu kutwikuraho no kudugisubizo kidashobotse yarambwiye ngo njyewe hano muri iki gihugu ndumukozi mfite abanyoboye ndagira ngo nkurangire umudokteri utuyobora uzagenda umubaze umubwire ko ikibazo cyawe kimeze naho njyewe ikibazo cyawe nta kindi nagikoraho icyo gihe twari kutwikuraho kuko byari bimunaniye inshingano zo kudukora raporo byari bimunaniye kandi yaratubwiye ko no ku isi nta wamvura icyo gihe rero naratekereje ndavuga ati n'ubundi reka ngerageze nshake uwo mudokitera ndangiye ngende mubwire uko ikibazo cyane kimeze narangiye nsaba rendezvous ubwo n'ubundi ni wa mudokiteri nashakaga nawe kugomba kuzahura i Kanombe ndavuga ati reka mushake ubundi ubwo ndi Faisal wende ansobanurire wazambwira ambwire ko bidashoboka niwe uzampa ijambo rya nyuma ambwire ko bidashoboka cyangwa ari icyo byashoboka numve niyakire ntahe nyine basi ubwo icyo gihe twagerageje ko dushoboka turagenda dusaba rendezvous kuri we ngira amahirwe nsanga nta n'abarwayi benshi afite ngira amahirwe ampa rendezvous yo mu byumweru bibiri tukuzaba tubonanye ibyumweru bibiri byarangiye rero turabonana yari umuganga yari Dr. Nkusi akora mu bitaro by'umwami Faisal kuko niwe muganga uhagarara abandi baganga niwe muyobozi wabo naragiye ndamushaka turabonana bampa rendezvous icyo gihe kigeze cya rendezvous kigeze njyayo ndakomanga ndinjira musanga yicaye ari kumwe n'undi mudokiteri ku ruhande rwe bicaye ari babiri arambwira ati nibikise ndabati ni arambwira ati amakuru nawe ndabati ni sawa ifite ikibazo kise njyewe ndamubwira ko numvaga nta kindi namubwira naramubwira ati njyewe maze amezi arindwi hano ndi kumwe n'umuganga wanyu ukorera hano niwe wankurikirana ku kibazo cyanjye cy'uburwayi njyewe ndumva nta kindi nakwirwa mvuga ubishatse wareba muri mashine ukarebaho ikibazo cyanjye yaramaze kukigeza ukabisoma ndumva nta kindi nakubwira umuganga yarambwiye ngo kuba ukiba none se urambwira ngo ndebe muri mashine kandi ushobora kwivugira wowe wakwivugiye numva ngize amahirwe arantinyuye ampaye umwanya wo kubasha kuvugana nawe ubwo urampaye umwanya wo kuvugana nawe nagize amahirwe ndisuzumisha ntangira bundi bushya mubwira uko narwaye kuva hasi kugeza he arambwira ati ndamubwira tumaze kuganira ngira amahirwe ikiganiro cyanjye cyose agitega amatwi aranyumva mubwira uko uburwayi bwatangiye kuva ndi umwana uko bwagiye bukura uko nagerageje kuvuzwa hose bikanga arambwira ndamusaba ndamubwira ati dogita wambabariye ko mfite agasede kanjye kamagufa ukareba uko amagufa yanjye ameze wambabari ukakareba ngira amahirwe arakakira ariko gusa igitangaje ni uko aba badogiteri bose
nta numwe Imana yari yarabahumishije amaso, nta numwe wigeze ansaba ngo ibizami bya MRI. Ahubwo bose nabaheraka ka gasede ka radio akaba ariko barebo ntibatekereze ko nanyura muri MRI kandi ryo koranabuhanga rigezeho, kandi nkaba muziko MRI yari yaranyanze ntashobora no kwinyuramo. Ariko Imana ntiyatumye bamenya ko ntibigeze bansaba ibizami bya MRI, ahubwo narababwiye ni mundebere agasede na kakanye nakwiye Kanombe kandi muri radio ngira amahirwe ngaha dokiteri arakareba yitegereje arambwiye ati amagufa yawe se yarangiritse ndarangiye, ariko numva ashizemo akantu aravuga ati ariko hano hari icyo dushobora gukora. Amaze kumbwira ngo hari icyo dushobora gukora numva ko hari ikintu Imana ishatse kunkorera, mu gihe natekerezaga igisubizo kigiye kuza ari ukunsezerera nkongera ngasubira mu rugo mu buzima busanzwe. Yarambwiye ngo hari icyo twakora dukurikije ukuntu nakubonye, nabonye babaye cyane, hari icyo ibitaro twifuza ko twagufasha, yibura nubwo utakira yibura tukagufasha ukabasha no kwicara basi ukajya ubasha no kwicara cyangwa se ukajya ubasha no kwicara mu kagari k'abamugaye basi, kubera ukuntu hari imeze forme nari mfite nta bumuga na buke na buto nta buryo nari mfite bwo kuba naba k'umuntu ufite ubumuga bwatuma umuntu abasha no kwicara mu igare bakabana musukuma. Nari mbayeho mu buzima bugoye cyane, muri forme igoye cyane, no mu gutwarika no mu kugenda. Andebdi ko nambonye arambwira ati ngo hari icyo twakora tukaba twabaga amagufa yo muri hanshi tukaba twagira icyo tuyasimbuzamo cyangwa se tukagenda tukakorohereza gusa, ukajya ubasha no kwicara cyangwa se ukajya ubasha no kujya no muri toilette bikakorohera. Twebwe niko twabona no gutakira ijana ku ijana. Abimbwiye gutyo numva umutima wanjye urishimye cyane, numva ko Imana ari akantu ishatse ko yamfasha. Arambwiye ati njyewe ubwanjye nzagufasha, reka tubanze nguhe umuganga wacu w'umuhanga abanza kuba akurebe agusuzume, noneho azakubage mwene aya magufa yo muri hanshi yo mu rukenyerero. Yego. Noneho nyuma yaho tuzaba tureba nibigira icyo bitanga, hakagira ikintu kivamo gifatika. Tuzaba tureba par tape, tuzaba tureba buri gace k'umubiri gakenewe, tugende tureba ko ari cyo twagenda dukora. Gusa we yarambwiye ngo nibikomeza gutyo igihe kizagira we yazamfasha muri aya magufa hejuru mu gice hejuru, ko ubu sinasama bitewe n'aya magufa hano, urabona ko ndahindukira igice umubiri wanjye hano hejuru ntukora ngihutirirwa ngo byose byarapfuye ntibikora. Gusa yarambwiye reka tubanze tuguhe bagufashe nibura ubashe kuba wakwicara, mpamagahamagara muganga wagomba kumfasha kuzambaga aya magufa yose y'urukenyerero. Aramuhamagara arambwiye ati hari umurwayi tubonye turagira ngo tumufashe twese turebe ko ari cyo twamufasha, tukaba twahindura ku buzima bwe dukurikije uko abaye kandi turabona babaye cyane. Ngira amahirwe rero wa muganga mpaye nsanga Imana niwe igiye gukoresha. Imana yarabonye ikibazo cyanjye agira emosiyo nyinshi cyane, ariko ukuntu bantwara n'ukuntu yabonaga ameze ikibazo cyanjye cyose noneho Imana niwe yagishyizemo. Arandeba arambwira ati Jeremy ngenda kubonye nkurikije ukuntu umeze ikibazo cyawe kirakomeye cyane, yego, ariko nubwo gikomeye gutyo tuzagerageza uko twashobora kose turekwa icyo twagufasha kuko urababaye cyane. Arambwira ati ariko operasiyo zawe nubwo imeze gutyo ni operasiyo zikomeye cyane, ni ibintu bikomeye ngiye gukora bwa mbere kandi nizeye ko hari ubwo bishobora gukunda cyangwa ntibikunde. Yes. Niko yambwiye dukurikije ukuntu bimeze. Ariko arambwira ati nta kintu tuzakora utacyemera, nucyemera tuzagikora tuzakigerageza, kuko njye numvaga mbabaye cyane nabwiye dokiteri njyewe nta kintu nakwanga kuko numvaga no gupfa aribyo byaba byiza kuri njye. Niyo mpamvu navuze ati njyewe rwose dokiteri icyo muzakora ngende byose ndabyemera, mushaka muzane nsinge byose kure mumfashe. Dokiteri yarambwiye ati rero Jeremy ikibazo cyawe umugongo hazi ikibazo gisigaye kugira ngo tuzakubage, kugira ngo tukubage ufite ikibazo cy'urutirigongo, urutirigongo rwawe ntabwo rukora, amagufa yose yarangiritse. Arambwira ati noneho rero tuzakubaga gute se, tuzakubaga se tuzatera ikinya gute, kandi ikinya bagitera mu rutirigongo. Arambwira ati none se ufite ubushobozi bwo, yarambwiye ngo ese ushobora kwasama hagati y'amenya yo hasi n'ayo hejuru izi ntoki eshatu zishobora kwinjira. Ndavuga ati ntibishoboka kuko ubu ngubu ntabwo nshaka kwasama izi ntoki ntabwo nshaka kwinjira, ntabwo zakwinjira. Yarambwiye ati none se tuzakubaga gute, nimba intoki zitashaka kwinjira nibwo twari twizeye ko twakoresha imashini kugira ngo izagufashe ogisijene, wenda nitunabaga tuzakubaga tugusinzirize, ariko none imashini nta buryo yakwinjira hano kandi udashaka kwasama. Arambwiye ati kandi ikindi cya kabiri n'urutirigongo rwarapfuye ntabwo tuzatera ikinya ngo bikunde. Dokiteri yaribajije ati se Jeremy nzagufasha tuzagufasha iki koko? Gusa yarambwiye kubera ko Imana ikibazo cyanjye yaragiye kimushyiramo
nawe akigira iki yifuza kugira icyo amfasha akanagibigiramo umwate agibigiramo umuhate mwinshi cyane n'ubushake yego yarambwiye ati Rogerim ikintu ngiye gukora ngiyewe twakubaga ariko se abatera ikinya bazemera bazagitera hese arambwiye ati rero kubwo buryo ngiyewe ikintu ngiye kugukorera ngiye gushaka abaganga ngiye gushaka abantu bashinzwe ishami ry'abatera ikinya hano Faisal bashinzwe gusinziriza ngiye mbanze maganiriza ikibazo cyawe bo ni kuba bibona mu buryo bushoboka ntigishoboka ariko ndagira ngo mbasaba ikintu kimwe bazagerageze byange ariko bagerageze yego mu buryo tubibona muko babibona ntago byashoboka koko nta naho batera ikintu kandi ntibyashoboka ariko no ngiye nico ngiye kubasaba ngiye kubanza mbaganize mbabwire ikibazo cyawe giteye bo bazaze bagerageze bavuge ko bidashoboka ariko bagerageje nuko yambwiye aragendera abashaka arabaganiza abwire ikibazo cyanjye arambwiye ati rero kubera ukuntu operasiyo yawe izabikomeye birasaba ko uzava amaraso menshi cyane turi kukubaga ishobora kudakunda cyangwa ishobora kwemera niko yambwiye ati none rero tugiye kugusinyisha ibyo wemera nibyo tuzakora arambwiye ati jemi rero ubu rero urahitamo azana impapuro arambwira ati ubwo rero twiyemeje kuzagira icyo tugufasha ibyo tuzakora ni uko uzaba wabyiyemereye ndaba ati nta kibazo arambwira ngo jemi rero tugiye turashaka urabona tuzakubaga urukenyerero rwose kugira ngo dufate ari amagufa yo mu matako yawe kugira ngo uzajye ubashe no kwicara wenda uhine kuko icyo gihe ni amagufa yanjye yari afatanye atabuje noneho arambwira ngo urifuza numva ntabwo twabibaga ibintu bibiri turu noneho rero urahitamo kugura kumwe tuzabaga aba ariko tuzaheraho ndababwira ati ngewe kuko numvaga nshaka ko bamfasha kuva numva nshaka gukira vuba cyangwa nkumva numva ko ari cyo bankora ko nkurikije uko niyumvaga mbabaye nambwiye ati dogiti wambabariye ukazabaga ukazayikora rimwe byose arambwira ngo yangu ntibishoboka hano ntabwo dushobora kubaga ibintu bibiri turu tubaga kimwe cyatanga umusaruro cyangwa se kimaze gukira tukazabaga ikindi arambwira ati rero hitamo mu maguru abiri ariko tuzaheraho ndababwira ati dogita nta kibazo njye nifuza ko mwabagira rimwe byose ariko ubwo mushatse ko duhitamo kumwe ariko bigomba kumugenda nabwo ati basi muzafate muzabaga kuguru kw'imoso baba ariko nandika ndagusinyira ko ariko bazaheraho maze gusinyira arambwira ati genda bagupima amaraso barebe umuntu muhuje amaraso kuko mu kubagwa kwa uzava amaraso menshi cyane birasaba ko tuzakongera amaraso menshi kuko operasiyo yawe irakomeye cyane arambwira ati rero kuko operasiyo yawe ikomeye twahisemo twese ko guhera ku munsi w'ejo icyo gihe hari ku wa kane bucya ari ku wa gatanu ngo twahisemo guhera ku munsi w'ejo guhera saa mbiri n'igice twifuze ko ariho tuzaheraho kuko ikibazo cyawe gikomeye cyane arambwira ati genda ujye gushaka icyumba uryame noneho ndaza kohereza ba baganga barya bashinzwe gusinziriza abantu bagusure bagusuzume barebe ko uteye bazabikore bamaze no kukureba bitegereze barebe bagusuzume ngeze njya gushaka icyumba cyo kuryamamo bigeze nka saa tatu z'ijoro nagiye kubona mbona umuyobozi w'abashinzwe agashami k'abashinzwe gusinziza abantu abatera ikinya Faisal ansanga mu cyumba arambwiye ati Jeremy ni wowe ati ni njyewe ni wowe uzabagwa aje ati nje gusuzuma ngo ndebe uko bimeze dogiteri yambwiye ikibazo cyawe ko giteye nje kureba uko bimeze ngo muganga aransuzuma areba urutirigongo abona ntibishoboka arambwiye ati se ushobora kwasama nkuko dogiteri yambwiye izo ntoki eshatu zikinjira mu kanwa nabigerageje mbigerageje abona ntibishoboka arambwiye ati se ubu operasiyo bizakunda gute arambwiye ati koko uyu muhungu kweri ubu operasiyo izakunda arambwiye ati ngenda agiye ndaza kohereza abandi bantu babiri bagusure nijoro baze bagusuzume nabo baze barebe uko ikibazo cyawe giteye aragenda ariko ambwiye ko ati ndi kubona bitazashoboka aragenda amaze kugenda bibaye nka saa munani z'ijoro ndyamye nsa nk'ufashe agatotsi gatoya njye kumva numva abantu barimo barankomanga mbyibutse mbona n'abaganga nabo bashinzwe agashami ko gusinziriza barambwira ati Jeremy ni wowe ati ni njyewe ni wowe uzabagwa ejo ati umuyobozi yaradutumye ngo tuze tukurebe turebe ko uteye batubwiye ko uzabagwa ejo bagusuzume turebe ko tumeze baraza barandeba baranyegura barangira umugongo babona umugongo ntibishoboka barambwira ati siko tubona umugongo bidashoboka ko ikinya ntaho cyanyura ushobora kwasama nkuko nabambaraga izi ntoki eshatu zikinjira babigerageje ko gutya ntasama barambwira ati nawe aravuga ngo baravuga ati ntibishoboka nta n'urutoki rushaka kwinjira hagati y'amenyo yo hasi no haruguru barambwira ati ubwo operasiyo yawe izagenda bityo bati yampaye ubu se bizashoboka gute iyo operasiyo yawe numva izashoboka barambwira ati sinzi ko bizashoboka barambwira ati turagiye nubona ejo bibaye saa mbiri nta muntu umwe uje kukureba
uzamenye ko byarangiye nushaka uzambare witahire bizaba byarangiye cyo gena ryanye mbabaye cyane numva ko nubundi jo buri buke ndi butahe nakubita n'agatima n'ukuntu yemera yanyanze ndavuga ati nundi byapfuye kare ibyagomba yemera niyo gomba kugaragaza ikibazo mfite nubundi yaranyanze nubundi ntibishoboka bigeze jo ryo mu gitondo naryanye ntaryanye mbabaye cyane nibaza ubuzima bwanjye niba mpora mbwira imana ati mana koko kuki wemeye ko ibintu byose bimbaho bigeze mu gitondo bigeze mu gitondo nka saa moya n'igice nibwo abaganga baba banyura mu barwayi babwira ati mujye koga mu madushe mwanya mwoge mu mahitu bahindurira imyenda baje kundeba barambwira ati jya koga numva n'ubundi ndogera iki ndavuga ati sindajya koga n'ubundi ntazi ko nta kizere mfite n'ubundi ntacyo bimaze ariko bakoresheje kuba impata ndavuga ati reka njye koga igihe ngiye koga ubwo hari habaye nko mu masaa mbiri ngeze muri dushe maze koga ngarutse muri shambure aho nari ndi ngiye ndi kumbonambara nibwo nakikora mbona umuntu aje yirukanka cyane aza nsanga aho ndi arambwira ati Jeremy ni wowe ati ni njyewe barakuntumye mu rubagiro gira vuba wambare wambure uze vuba vuba nkujyane barakuntumye kandi ndurunga amasaha yakerewe baranjyana aranshyira ku gitanda aranyambika ampindura imyenda yo mu rubagiro baranyambara ndavuga ati wenda hari icyo Imana igiye gukora baranjyana banshyira ku gitanda badukura ku gitanda kiriho amapine barankurura bagenda birukanka ko amasaha yari yageze hafi saa mbiri n'igice kandi mfite rendezvous saa mbiri n'igice ko agomba kubagwa nkimara kugera mu cyumba cy'urubagiro njyamye ku gitanda nsanga dogiteri uri bumbage nsanga na wa mugore b'abandi barimo wa muyobozi ushinzwe gutera ikinya bakimbona nkinjira barimo n'abagabo babiri baje kunsuzuma bakimbona barambwiye ngo Jeremy ngo gwino ngo tugerageze uko dushoboye kose ngo na dogiteri wawe abireba ngabire ababireba nga nawe arabona ko nibikunda arabona ko byakunze nibidakunda nawe arabona ko ntako tutagize gwino amaze kumbwira gutyo baranjyana urumva byari ibintu bikomeye cyane kugira ngo abaganga bose bakubage bashidikanya bazi ko nta gishoboka yego baranjyanye banjyamisha urumva nta bundi buryo kuko umugongo udakora n'amagufa y'umugongo adashaka gukora banjyamisha njyamisha urubavu bantega umugongo nabo bafata intebe yari batatu bose abantu bafite inshinge bose bahera ku rutirigongo guhera hano hejuru kugera hasi bagenda baravuga ngo reka tugerageze kuko umugongo wanjye wose wabaye nka beto amagufa yanjye yose nta rugingo arukibamo yarafatanye riba rimwe imera nka beto urumva kugira ngo bafate urushinge bagomba gukora uko bashoboye kose kugira ngo bajye bajomba ishinge n'imbaraga zose kugira ngo reka rwamena wa mugongo bakarakorwa kwinjira bakabona ko batera ikinya kuko mu kanwa ntibyari bikwemera ko nakwasama wira ngo bambage generale kugira ngo baboneho imashini y'umwuka yo guhumekeramo yanyura ko ntibyakundaga barambwira ati tugiye kugerageza urumva byari ntibigoye cyane nk'uko dogiteri yabibasabaga ngo bazagerageze babyange bizange ariko bagerageje baramfashe rero bose uko ari batatu bafata inshinga buri wese abata ku mugongo guhera hejuru hano ku mugongo w'inyuma kugera hano mu kagongo ko hasi baranjombaguye umugongo ukanga kwinjira urushinge rukanga kwinjira umugongo kumena mu mugongo banje magura nk'inshuro nka 40 urushinge inshinge rwanga kwinjira urumva kugira ngo ufate urushinge n'igufa burya igufa urabona ni nko gufata urushinge ukajomba mu ihembe urumva kwa kugira ngo batate eshatu ariko nibagira amahirwe rwinjire rwambukiranye urutirigongo nta bundi buryo bari kubigenza barajombye nk'inshuro nka 40 biranga njye nkavuza induru cyane bakanjomba nkababara cyane nkavuza induru cyane biranga banje mu nk'inshuro 40 biranga bimbaze kwanga noneho babagabo babiri bacika intege barambwira ati babwira dogiteri ko nawe yarahagazaho barambwira ati dogita bwira umuhungu uyu muhungu afata imyenda yambara atahe ntabwo bigishobotse biranze numva ndababaye cyane aho njyanye ndavuga ati mana koko ndi kubabara ndebe ukuntu urutirigongo rwose abantu baguye nimo ndi kubabara ndi kuribwa nabuze uko mbigenza koko mana ugiye kwemera ngenda nongere nambara imyenda ngende ntahe nta n'ikintu gikozwe nta n'ikibaye koko mana wambabari ukanyumva noneho babagabo bacitse intege bakuramo n'amagaya baba bati ntibishoboka nimubwire umurwayi yambara atahe ntibishobotse noneho kwako dogiteri ikibazo cyanjye imana yari yakimushyizemo kuva kera dogiteri yarababwiye nanjye numva aho njyanye ndimo ndira ntaka cyane mbabara kubera inshinge umugongo wose bari bawujombaguye kandi inshinge zitabashije kwinjira dogiteri arababwira ngo hasigaye indi sorusi imwe numva yarababwiye ati mufate aya magufa yarababwiye numva ngo nimufate aya magufa murabona aya magufa yego ngo noneho ngo mutoboremo hano ngo tuzanyuzemo umupira nibwo yatekereza ko bashobora kumbaga generale kugira ngo bazabone aho bakira umupira noneho ariho imashini wenda ifasha ya ogisijeni
aba yo nankumekiramo kugira ngo wenda atekereza ko yambaga general bansinzize general kugenda bage akwitije buryo bwa general ano bibabwiye ko batobora hano barambwiye ngo ha doctor ngo ntago bishoboka doctor arabwiye ati ngo birashoboka doctor akwiye ku kibazo cyane imana yari kimushyizemo yarabwiye ngo nimba mutabishobora ngo turashaka abandi baganga baze babikore mu gikubabwira gutyo ariko amugore ushinzwe abayobozi batera ikinya we ntabwo yanditse yari agikomeje kugerageza mu mugongo agishakisha buhoro burangare uko byakunda nanjye aho ndyamye aho niho nagiye kubonera Imana nayo ndumva navutse mu muryango w'abantu bubaha Imana bakorera Imana bazi Imana nayo nararyamye ndavuga ati Imana ngiye ndavutse nsanga iwacu bakuvuga uri Imana batwigishije imbaraga z'Imana batwigishije gukora kw'Imana none bana ibyo nabwiwe narabibwiwe nayo ndashaka ngo ubone nimba hari ibyo ukorera abandi bakahatanga abandi bavuga ngo hari icyo bakoreye nanjye bamba bari ukangira icyo nkorera nkakibona nanjye nkazaba umuntu wo guhamya yuko nzavuga ibyo niboneye ibyo numva byose nibyo nabwiwe nibyo nsoma byose nibyo nsoma ibyo wagiye ukora no ku Mana bamba bari ukanyumva gusa uyu munsi nanjye nkakubona icyo gihe ndyamye nimo ndikurira ndyamisha urubavu navuze ngo Mana wambabariye koko ukanyumva icyo gihe mbivuga wa muganga ko atigeze andeka we yakirimo akigerageza mu gihe abandi bakitse intege sinzi ukuntu maze kuvuga gutyo ngo Mana mbabarira nanjye nkubone ndimo ndira mbabaye cyane sinzi ukuntu yacokoje gatoya urushinge rutarwinjira umugongo rawumena urwinjiramo ukimara kwinjira na bose baratangara na dokotera aratangara bati bigenze gute mu gihe twe twagerageje byagenze bigenze gute ahubwo ngo naje gusanga nsanga ari Imana yari inyumvishije Imana icyo gihe yagize ikikora nanjye haleluya urushinge rukemara kwinjira baratangaye bati ngo urwo rushinge mumbabare ntimurukoreho nimureke nimureke dupime amahirwe nimureke turebe ko umuti ushaka kwinjiramo bati nimurekeremo barafungura barareka batangira gushaka imiti y'ikinya urabona imiti y'ikinya ni nk'amazi batangira kuvoma baza bajomba muri rwa rushinge rwa menye umugongo ngiye kubona batangiye kubikora bavoma bashyira muri rwa rushinge babona umuti uri muri injira baravuga ati buryo umuti uri kwinjira mbere batangaza cyane babonye umuti uri kwinjira barakomeza bashyiramo undi muti ngiye bashyira umuti babona umuti uri kwinjira barambwira ati Jeremy none sashyize nk'umuti nka 15 barambaza Jeremy urumva umeze ute nanjye ako kanya aho nari ndi ndyamye nagiye kumva numva umubiri wanjye numva hari ibintu bihindutse mu mubiri wanjye numva umubiri wanjye muri uragurukamo nk'ibintu nkumva ibintu bushyuhe nkumva utuntu turanyinjira nkazo twari two ndababwira ati ngiye ndikumva sinzi ibintu biri kunyinjira mu mubiri baravuga ati ok dokiteri aravuga ati buriya ikinya koko kiri gukora buriya kiri kwinjira nahashize umwanya baravuga ati barambwira ngo nyuma hashyiramo gatanga 15 barambwira ati jeme none uri kumva ute ngiye nagiye kumva guhera iki gice cyose cyo hejuru nagiye kumva numva nk'amatoni nk'umugira ngo ni ikamyo cyangwa se ikintu cyaje kingwa hejuru kindusha uburemere ntumva numva sindiyumva numva sinzi ikintu kindiho numva n'amatoni n'amatoni barambwira ati dokiteri aravuga ati ok buriya ikinya cyamufashe ati nimumuzane dutangire akazi mwibuke ko cya gihe nari narasinyiye ko bazabaga ukuguru kw'imoso ariko nasinyiye nanditse ko ariko bazaheraho dokiteri aranjyana agiye kumbaga atangiye gukora umurimo arimo yesera kugira ngo yumve ambage yumve ko ntakiri kwiyumva urabona ko nasinyiye ukuguru kw'imoso ko bazaheraho dokiteri akoze ukuguru kw'imoso agiye ari kugupima kugira ngo atangire ambage njye ndiyumva dokiteri avuga ati simana njye ibindi biki kandi ukuguru nari nzi ko bigiye gukunda none ariyumva ubuse ndabaga umuntu wiyumva ariko noneho dokiteri avuze ati n'ubundi amaguru yose ararwaye akora ku kuguru kw'iburyo agukozeho yumva ko kwapfuye kera yumva nta kintu yumva dokiteri aravuga ati ngewe rero n'ubundi amaguru yose nari kuzayabaga nari kuzabaga kumwe kwakira nkongera nkabagukunda noneho bigeze rero ngiye kubaga ukuguru kwafashwe nk'uko byakabaye nubwo atari ko yasinye afata ukuguru kw'iburyo arakubaga amaze kukubaga yaje kongera gukora kuguru kw'imoso asanga nako kwafashwe dokiteri aravuga ngo ngewe uyu muntu turamuka tumuretse ngo tuzongera tumubage agarutse tumubage kubaga ukundi kuguru ntibikunde kuko byari byakunze tukaba twagize amahirwe ikinya kikaba kiramufasha ngewe ngiye gufata risike ngiye kuyabagira rimwe biko byakabaye igihe twazongera kumugarura ntibikunde bikamera nka cyagiye byazagenda bite afataga risike ayabagira rimwe ituro dokiteri yafashe amaguru yose icyarimwe bayabagira rimwe ituro yahereye kuva nko mu masaha 3 yangije nka 12 z'umugoroba ni njye nyine gusabiriwe ha Faisal umunsi wose barambaze amaguru yose barayaca amaguru yose baracomora baracura
bararema bundi bushya ingingo zose barongera baziteranya bundi bushya kugira ngo iyi artikulaso yongere igaragare mu kuguru kongera gutera intambwe kuko amaguru yanjye yose yarafatanye barambaze icyo gihe navuye amaraso menshi cyane banyongera amaraso menshi cyane bambusha ko arambwiye ko bashobora kwanyongera nka litiro eshatu zose ko natakaje amaraso menshi cyane icyo gihe nari nzi ko ndi bupfe nari buve mu byuma ariko kubera ko Imana yashatse kugira icyo nkorera baramvuye barabaga barakomeza barabaga bigezaho nza kugira amahirwe operasiyo irarangira imaze kurangira icyo gihe nari meze nk'umuntu wapfuye nari mu mubiri wanjye wose ukabona ni amazi gusa kubera ibintu kubera n'inzara nari maze iminsi ngahe ntarya kubera guhangayika no kwibaza ko n'ubundi butahe kiri bukorwe dogiteri operasiyo yarayirangije nko masaha 12 n'igice urumva kubanyiraho umunsi wose abantu bari hanze bategereje bari kuba stasiyo Jeremy yapfuye dukurikije yinjiye mu rubagiro kugeza uyu munsi tukaba turamenya n'abagakuru turumva ngo hari cyahindutse byagenze bite nyuma bo bari bari hanze harimo petit frère arambona docteur ko buryo twaraga tugendana docteur yasohotse nawe agiye yirukanka ajya muri kanti numva yari uyu munsi wasambaga ajya kugira ikintu afata ahura na petit frère aramubwira ati tugira ikibazo wa muhungu operation turayirangije kandi bigenze neza simugira ikibazo rwose ndizera yuko rwose hari ikintu gihindutse nta kibazo ni muzima mutegereze gusoma amasaha maya n'igice muri bwo muri mubona tubaye tumushyize mu cyumba bagiye kumutunganya kugira ngo bange bamugare ubuzima icyo gihe nari meze nk'umuntu wapfuye baranjyanye mu cyumba cyihariye cy'indembe barajyana bajya kunshyushya umubiri barongera ushyushya kugira ngo umubiri wongere ugaruke mu buzima baranshyushya bamara nk'amasaha nk'atatu barimo bantunganya kugira ngo bongere bakangure umubiri wari wameze n'igihe natinze cyane n'igihe byatwaye byose muri icyo gihe rero byaje kugera nimugoroba bigeze nka saa moya n'igice banjyana mu cyumba aho abantu bose ashobora kuba yansura ngira amahirwe abantu nibwo batangiye kumbona icyo gihe rero ubwo ikinya cyari kikindimo ubwo rero ikinya kimaze kwishyiramo narababaye cyane naje gusanga igice cyanjye cyose urukenyero rwose bari barubaze bundi bushya bateranyije amagufa bundi bushya bayacuze bundi bushya kugira ngo artikulasiyo yo mu itako zose zongere zigaruke nk'umuntu muzima niko naje gusanga bimeze icyo gihe narababaye ikinya kirangiye nahoraga mboroga namaze amezi ane yose ndyamye mu bitaro mfunze amaguru yose afatanye aziritse hamwe kugira ngo agumane azamenyerane yose azafatanire hamwe icyo gihe narababaye cyane nari aho niho nagize kwiheba kudasanzwe nabonye ko ntazava muri bitaro ndi muzima ntatangira kwicuza nicuze cyatumye bambaga kubera ukuntu naribwaga cyane nariwe nkaya nicuza icyatumye bambaga mfata iyo batindeka kwigumira kuko nari nsanzwe ndi mu rugo nubwo nari nibere mu rugo ariko wenda nabashaka no kwihindukiza ku gitanda n'ubundi uyu munsi birarangiye no kwihindukiza sinzi ko nzabishobora aho rero niho nakomeje kwicara kajya mpigira imihigo Imana kavuga ati Imana numbabarira gusa ntazabasha kwicara nkicara ku gitanda aho bigeze uyu munsi no mpinduye gahunda nta nubwo nshaka gukira nta nubwo nshaka no kuzagenda n'amaguru nta nubwo nshaka no kuzafata imbago mpagarare gusa ngiye icyo gusaba Imana uri mu ijuru numfashe ntazabasha kwicara ku gitanda nkeguka umugongo ukeguka nkava ku gitanda nkicara kuko icyo gihe nari narababaye cyane kubera kuryama muri posi imwe umugongo wari wagiye urashya numva ingingo zose zabaye ibisebe ntabasha kuva aho ndi muri posi imwe ndyamiye ahantu hamwe icyo gihe naravuga ati Imana numfasha mpiga umuyundo ndabwira ati Imana nibicara ku gitanda ntabasha kwicara njye nzagushimira nzavuga ubutumwa bwawe hose nzavuga abantu bose bababaye bose babonye gukomera kwawe icyo gihe rero Imana yaramfashije buhoro buhoro ngenda neguka gato gato nza kugera igihe mbasha kwicara nza kugera igihe numva ibi n'ibindi bishobora kuza nabyo nkomeza mpigira Imana mbwira Imana ngo numfasha rwose nzavuga ubutumwa bwawe hose nzavuga gukomera kwawe ariko nza gusanga Imana igenda ifasha gake gake buhoro buhoro kugeza uyu munsi kugeza umunsi nubwo mbona gutya ndumva ngiye ku giti cyanjye nubwo ntari nakira nubwo bigaragara nk'utari wakira nk'uko wambona akabona ko ntari nakira ariko ku ruhande rwanjye mbibara nk'umuntu wakize kuko rukije ahantu navuye kuko ari ubuzima bugoye cyane nuko nimba naravuye ku gitanda ahantu ntashoboraga kuva ku gitanda no kwikura ku gitanda no kwiyegura ngo mbe nagira muri salo uyu munsi wa none nkaba nabasha kugenda nkakora ibirometero bibiri nkakora ibirometero bitatu nubwo ngendesha n'imbago nkaba nizera ko n'ubundi ngifite andi amoperasiyo yandi azakorwa ariko ndizera yuko ku ruhande rwanjye njye mbifata nk'umuntu wakize numva rero njyewe
niyo mpamvu ndacyafite urugendo rukomeye n'ubundi ndacyafite izindi operasiyo z'inshizi ndebe uraba mu mundeba gutyo mumeze ntabwo amaboko yanjye yose akora kubera amagufa yose y'intugu ubu ngubu ndafite umuntu umfasha kwiyoza ntibishoboka bisaba gukenera undi muntu umfasha muri iyo serivisi yo kwiyoza kwasama sinasama ntabwo mbasha kwasama uburyo Jeremie kurya ni ugutsindagira yakabashe kugenda akagenda cyane cyane kunywa nibyo binyorohera naho ibindi buhoro buhoro ubwo ndizera yuko nubwo yemeze gutyo byose ndabibara nk'umuntu wakize kuriki jano navuye ko nari mu buzima bwawe kandi cyane kandi natekereza n'ukuntu abahanga b'abaganga n'abadokitari bari bambwiye ngo ubuzima bwanjye bwararangiye ngo nta kintu gishobora guhinduka aho rero niho naboneye Imana kuko Imana yajyaga imbwira ngo hari igihe izangiza nkagenda numvaga bidashoboka ariko uyu munsi wa none uko biri kose njye ndabibara nk'aho nakize kandi nkabibara nk'aho Imana yangirije nubwo n'ubundi urugendo ngikomeje kwivuza n'uyu munsi wa none mu ndeba n'uyu munsi ndacyari mu bitaro Faisal n'ubu ngubu baracyamfasha bya bindi byose babaza ibya mbere ntabwo byari byatera intambwe mu buryo bushimishije kugira ngo be batekereza ku zindi gahunda zo kumbaga mu bindi bice bisigaye kuko barambwiye ko bazagenda bambaga igice ku kindi kugeza igihe bazamfasha ubwo uri kumva rero urugendo ruracyakomeje gusa ndashimira Imana kuko ningejeje uyu munsi wa none yo Yesu ahugejeje ukora tugushimira gusa nuko nahuye n'ibyago mu gihe gito cyane umubyeyi wanjye wambaye hafi wandwaje imyaka myinshi ngira ibyago maze amezi abiri n'igice mubuze niho yitabye Imana niho yitabye Imana ejo bundi n'uyu munsi kuba ndi hano i Rusizi wacu nari ndi n'ubundi mu bitaro Faisal icyari cyatumye mba ndi hano uyu munsi ku ivuko nuko nari naje kumushyingura nari naje kumuherekeza naho ubundi nicyo gituma ndi hano uyu munsi wa none uyu munsi wa none nimba nditegura n'ubundi kongera gusubira kwa muganga ndacyakomeje kine muri Faisal baracyakomeza kumfasha muri kine muri icyo bita kinesterefe igorangingo bakomeza bya bice bagiye babaga kugira ngo bikomere kugeza igihe wenda nzagira icyizere n'izi mbago rimwe nkazazita nkazagendesha amaguru yanjye wenda igihe kimwe kikazagira n'urundi rugendo aracyakomeje urumva aracyafite umugongo ugifite ikibazo ndacyafite aya magufa yose nayo aracyafite ikibazo urabona ko simpindukira simbasha kureba simbasha no kwasama izo zose ni izindi operasiyo zintegereje ubwo rero ndagira ngo nsabe nereka mbwire abantu bose bakurikiye iyobokamana TV bamenye ko Imana ibaho bamenye ko Imana ikora bamenye ko Imana uko byamera kose nubwo wamara imyaka n'imyaka ariko Imana icyo yavuze iragisoza kuko nawe narabibonye kuko yankwe yakomeye uru rugendo rwanjye rwose mbona rw'uburwayi ndumazamo imyaka irenga 34 yose mu burwayi kuko uhere kuva kumva ndi umwana w'imyaka 8 imyaka 7 imyaka 8 kugeza uyu munsi bitwaye nk'imyaka 31 mu burwayi nta rimwe nigeze ngira ubuzima nk'abandi bana bishimishe bishimire kuba barabayeho n'abana bato bishimire gukina kuko buri gihe cyose nahoraga ndwaye ubuzima bwanjye bwose kugeza uyu munsi nuko rero ndagira mbwira abantu bose bazumviye bakamana TV kuko Imana iriho kandi iracyakora mu gihe cyose abaganga bakubwira ngo ntibishoboka ariko ku Mana birashoboka mu gihe abaganga bose bambwira ngo no ku isi bakurikije ukuntu amagufa yanjye ameze ngo ntawamvura ariko Imana yarahinuye rya jambo ngo ntibishoboka uyu munsi wa none byarashobotse nizeye ko n'ibindi byose izabikora kandi nubwo mvuga ngo abaganga baramfashije ariko Imana ikoresha umugambi w'abaganga kugira ngo isohoze umugambi wayo ubwo rero ntihandangirije ubuhamya bwanjye nurumva urugendo ruracyari rurerure gusa mukomeze abazumva ubuhamya bwose ndizera ko aricyo buzabafasha kandi gushima Imana ntabwo bigombera kuba wabashije kuba uri muzima umeze neza byose wumva nta kibazo ufite bisaba ko no mu gihe cyose ufite ibibazo gushima Imana bikomeza bibaho urumva ko nanjye mfite urugendo rukomeye kandi nshafite indi operasiyo zakorerwa Jeremie mbere wenda yuko tugana ku musozo ngo nkurekure abantu basenga dore ko ari nabo benshi bakurikira iyobokamana TV hari ikibazo batari buze kubura kwibaza ubu burwayi bwagiye buburirwa irengero bwagiye bubura abaganga abadogiteri bagashakisha bakabona nta kibazo ufite uri muzima nyamara umubabaro ukarushaho kugenda wiyongera uba mubi cyangwa ukomeza kugenda ujya habi hari ahantu byaba bihuriye wenda nibi bavuga imyuka mibi hari ukuntu abarozi bashobora kuroga umuntu ibintu bigafata igihe wenda abaganga umugambi w'Imana ukazabanyuraho umuntu akagaruka muri tano romari nta hantu byaba bihuriye wenda n'imigambi ya Satani wenda reka bariko bivuga ibi bintu nkurikije uko twagiye dusenga Imana kuva kera nkaba naravukira no mu muryango w'abantu bubaha Imana kandi basenga
ibintu koko uko twasengaga buri gihe cyose batubwiraga ko ari indwara yaturutse ku bakonikoni yego kuko urumva ibintu byatutse ku bakonikoni ntabwo kwa muganga bigaragara ariko nkatwe dusenga Imana twarabibonaga ariko kwa kunavukiye mu muryango w'ubaha Imana ku buryo n'imiryango n'imwe y'abatizera itazi Imana rimwe horaga ibwira ababyeyi banjye ngo banjyane mu bapfumu ariko ababyeyi banjye kuba ari bazi Imana ntabwo bigeze bita ku kintu cyo kujya mu bapfumu ariko ibyo uburwayi bwanjye buturuka ku bakonikoni niko buri gihe cyose Imana yahoraga ibigaragaza ingamba zageze n'abazo kunsengera rimwe na rimwe bakansengera batungura abakonikoni uko bahoragaho hari n'igihe bansengeraga rimwe nkaba nakira bigatungurana ariko icyo gihe ababikora ko n'undi bagihari babimenya kongera ngasubira hasi nuko byari bimeze ubu se umuntu noneho yakwibaza nyuma yo gukorerwa ama operasiyo yo gukira ariko ubwo hahirwa uwizera yuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora akagira gukiranuka mu gihe abitegereje gukira wenda muzakira iyi migambi y'abakonikoni ababikora n'ubundi aho ntibakomeza gucumacuma nicyo na nicyo kinteye impungenge aho ngaho hari ibintu byinshi nabashije gutambuka ntashatse kuvuga muri iyo migambi y'abakonikoni gusa muri icyo gihe mfata icyemezo muri 2017 Yesu Kristo twageze aho tumenya abakoraga ibyo bintu twari abamenye ariko mu buryo bw'umwuka tukababona no mu buryo bw'amagambo no mu buryo bwo mu bikorwa bikagaragara no mu nzira kuko rimwe nigeze nsengerwa n'umuvugabutumwa wari umuntu wari ufite imbaraga z'Imana zimukoreramo zibitangaza aransengera ndakira icyo gihe tumanukanye nturutse mu rugo tugiye dutembera tugana mu buryo bwo kucyapa duturutse hano mu rugo handi baci murangi tumwe tumanuka twahuye n'uwo muntu wabikoraga akimbona ndamuramutsa arambwira ngo nge ndamwambwira ngo harya ngo warakize sha ndambwira ko narakize aransubiza nguva ngo karansonga ko gacana icyuma icyo gihe arabivuga ku mugaragaro twari turimo n'umuvugabutumwa icyo muvugabutumwa nshatse nababwira muramuzi i Kigali ni umugabo witwa Mudengitisi icyo gihe niwe wansengeraga cyane ubuhamya bwanjye mushatse mwazamubaza nawe yazabaha byinshi yakoze ingamba nyinshi cyane n'andi magurupe y'amasengesho ku buryo Imana yabatumaga kuri abo bakonikoni kuhasengera kuhakorayo ibintu bimwe na bimwe kugira ngo nabo batere ubwoba ariko ntibikunde bikagenda gutyo ariko ingamba nyinshi amanyamasengesho barazikoze mudengera abizi cyane mushatse mwazamubaza akaba buhamya bwanjye aranzi cyane yaransengeye twarabanye twarabanyamajoro yafashe ingamba yagiye yafashe igihe cyo kunyitangira buri gihe akarara amajoro kubera ku bwanjye ariko urebye ejo bundi nuko ntashatse kubivuga mu buhamya bw'uburwayi 2017 nibwo uwa mukonikoni yitabye Imana amaze gupfa ndyamye ku gitanda narabyumvishe isaha yapfuyeho mu ijoro narabyumvishe aho ndyamye nagiye kumva numva umwiri wanjye wuzuye ibintu ntazi numva umwiri wanjye ugizemo ibyishimo ndasanzwe numva mu buzima bwanjye numva aho ndyamye ku gitanda nubwo ndashobora kweguka numva nakize ariko mu kweguka nagira ngo ndahaguruke nibuke kubera ko amagufa ngeri yarangiritse byarangize gupfa amagufa njye afatanye ntabasha kweguka ariko numvishe ikintu kimvamo mu mubiri wanjye numva ko umubiri wanjye wishimye kandi nibaza ikibaye kiranyobera gusa nubwo bwaje kujya mu gitondo numva wa muntu yitabye Imana aho rero niyo cyo cyatumye n'agatekerezo ko gutekereza ko abaganga hari icyo bamfasha niyo mpamvu nagatekereje niyo mpamvu nabashe kujya kwa muganga ubu rero uyu munsi hano nizeye ko aho wa mukonikoni atakiriho yo Imana izabikora cyane gusa icyambabaje nuko byabaye amagufa yaramaze kwangirika yaza kuba atarangiritse icyo gihe apfa nagomba kuba nakize nkanagenda niko bimeze yes Jeremy turimo tugana ku musozo w'iki kiganiro kirimo amashimwe akomeye kandi n'ikiganiro giteye emosi y'umuntu wese uri kukireba niki wasaba abantu bari kureba kino kiganiro ubirumvikana ati mu minsi yashize narindi Faisal nubundi nagombye kuba nkomeje mu bitaro ariko nubu ni nkahuri nubwo tugusanze hano i Rusizi ariko wari waje mu gikorwa cyo gushyingura umubyeyi umwe wari usigaranye nuko umubyeyi wanjye atabashe kubona n'izi mpinduka zabaye nyuma icyo cyambabaje kuko nari maze umwaka ntabonana nawe gusa ariko yari yabonye aho akantu gatoya umwaka ushize kuri no hariya 2019 nari naje arebye ikintu cyahindutse ku buzima bwanjye biramunezeza cyane arishima
ansaba ko tujyana no mu rusengero gushima Imana. Icyo gihe twaje dukora n'umunsi mukuru bajyanwa nibwo bwa nyuma twari twiyaraze ko tutazongera kubonana. Yari yadutumiye nk'abana n'umuryango twese, nanjye rero urumva mu bana bose tuvukana ni njye njyenyine kubera ikibazo nanyuzemo cy'ubuzima, ni njye njyenyine usigaye utarubaka urugo. Abandi bose bubatse urugo, urumva ni njye gusa yahoraga ahangayiki ubuzima bwanjye bwose kuko niba twabanye igihe kinini cyane. Gusa yabonye ko hari icyo Imana yankoreye arishima tujyana mu rusengero gushima Imana. Gusa ku ituro ya kabiri nayo niteguye ko nari kuzaza kwino hari ya 2020 nibwo ari kubona impinduka zikomeye nakamara n'iki Imana yakoze kirenze uko ari yambonye ubushize. Kuko uyu munsi wa none nshobora gukora urugendo ngatembera icyo gihe wenda yarambona akamara ko ari mu nzira nziza nako atarabona aho ngenda. Uyu munsi rero yari kuba yari yaza kumbana ngenda nibwo ari kwishima agafasha akumva ko Imana iriho kandi akumva ko Imana iri misozi isezerano nkuko yaraga bitubwira. Rero kubwa abantu bari kureba kino kiganiro aniki wabasaba gusa abantu bareba kino kiganiro urabona ko urumva ko umuterankunga wa mbere ndamutakaje yego niwe nereberaga ko byose niwe waruntunze ikigare gusa nayo nagize amahirwe mbona ubwiye umwishingizi wagiye amfasha kwivuza ariko yanyishingiye mu buryo bwo kwa muganga gusa mu buryo bw'imibereho ibigutunga amatike kugera kwa muganga kuba kubona icumbi ibyo byose ni ibyavuga mu mubyeyi wanjye utakiriho byose niyo wamfashaga ubu niyo mpamvu no kuba mumbona gutya no kuba naratinze nabuze amahitamo nabuze uko nasubira i Kigali buro ntekereza gusa nkatusha ku mubyeyi wanjye kibaza ubuzima buzankomerana kugeza ubwo n'ubundi mo hano narakerewe ibitaro byarampamagaye kubera nyine ubushobozi nabwo bwarabuze ariko nizera yuko uvuza kwa muganga we ndamubona ariko uburyo bw'amatike kugera kwa muganga n'imibereho yo kubaho i Kigali icumbi ry'i Kigali namwe murabizi abareba iyo bakamana TV rabizi ubuzima bw'i Kigali murabuzi ikigutunga urumva ko no kuba ndiho njyenyine ntabwo nshobora kubaho njyenyine ngo ngeze icyo nimarira buryo cyose mpora nkeneye mu rwanda kubaho ubuzima bwanjye haba mu rugo haba kwa muganga haba kuva ku icumbi ngera kwa muganga nkenera mu rwanda unjyana kuko hari ibyo ntishobora n'ubu ngubu kwambara inkweto sinshobora ntabwo nakwiyambika n'imyenda sinshobora kwiyambika no koga sinshobora kwiyoza urumva ko nkenera umfasha buri gihe urebye ibyo byose bikenera ubushobozi kandi ubushobozi nta handi nabukuraga nabukuraga muri mama wanjye nari nsigaranye uyu munsi wa none ntawuriho nicyo gusa kikimbabaza nta kindi kingoye mu buzima bwanjye. Icyo abwira abantu bari kureba kino kiganiro wumva hari umugisha wakorera ko uyu mukozi w'Imana mu buryo butandukanye ushobora kumufasha akabona itike akabona ko yishyura icumbi akabona uko abaho mu deplasama ngeza mu rugo icumbi ngeza kwa muganga yego byose n'ibintunga abantu bakurikiye ibi bitangaza ubushobozi bwo kwishyura umukozi wamfasha mu gihe ndi muri iryo cumbi yego byose ndabizi ko hari abantu bazakorwa ku mutima bakagufasha tuwatanga nimero ya telefone umuntu ashobora kukubonaho uretse ko n'uwanashaka n'ubundi kugira icyo yagufasha n'ubundi natwa tunyuzeho twakigushyikiriza abajyana na Yesu gutabara abandi niba bajya bagabana umugisha w'Imana yego nomero zanjye rero umuntu wese iki kiganiro cyakora ku mutima cyangwa umuntu wese ufite ubushobozi cyangwa ufite umutima wo kwitanga kugira icyo yamfasha nomero zanjye nkoresha ni nomero ni 07 2 0 8 3 0 8 3 46 yego ni 07 2 0 8 3 0 8 3 46 iyo nomero kandi ni nayo no kuri WhatsApp yes Imana rero ni gukomeze guhereza umugisha cyane turimo tugana ku musozo reka dusaba uyu mukozi w'Imana twagendanye kugira ngo agusengere ubundi tugane ku musozo yego murakoze cyane umwami Imana yacu umwami Imana ifite imbaraga umwami Imana yuzuye urukundo rwinshi
uri imana ivuga bikabateka bigakomera duhagaze mu butware no mu bushobozi uyu mwana wawe turasenze duhagaritse ubwami bwose bw'uburwayi wavuze kuzihesha icyubahiro ku bantu nuzihesha icyubahiro ku biti uyu impamvu avuze bito nuko afite icyizere cy'ibyinshi oh ta ezome fayrize konta la sharabiliasi turabwira ubwami bwose buri mu magufa turabwira ubwami bwose buri mu maraso turabwira ubwami bwose buri mu nyama no mu mitsi imbaraga z'abazimu turazibwira turabwira indwara kwa cina ra Yesu kuva muri we uyu yemeye ko azakuvuga yemera ko azakwamamaza yemera ko azavuga gukomera kwawe yemera imikorere yawe yemera imbaraga zawe ntabwo azatuza oh labi elsiko ladema kandi icyizere gihari nuko no mu mwuka bigaragara kuzihesha icyubahiro ndagushimiye ndagushimiye ndestable for dry reka umenagure imbaraga mbi yose ndabona kugomba kuzamukiza vuba ndabona kugomba kuzihesha icyubahiro hari imyuka hari imbaraga hari ibintu bikomeye mu ijuru inama igiye gukorwa ku buzima bwe ndasenze oh rabi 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 kuba bivuze suko uwiteka imana atagushima nubwo yabitangiye numva ko bikomeye ariko ndimo mbona mu mbaraga zawe no gukomera kwawe hari ibintu bishasha uhinduye rabiri siriba ndabwira indwara yose aka kanwa kikatabumbuka aya magufa atakora kwa jina la Yesu mana bikore kora imirimo yawe kora imirimo yawe kora imirimo yawe kora imirimo yawe menagura senya irukana kuraho kwa jina la Yesu reka gukora ku Imana kugaragare ndagushimye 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 Oh la basene done ma eto prasirisha lesi kwoti ma isi kolaba Jesu reka meni kotrezereba reka zimbaraga zihunge reka zimbaraga zirukanke kandi icyubahiro kikuzamukire turagushimiye kubwo abantu barebye ikiganiro atambukije cy'ubuhamya bukomeye nk'ubu turagushimiye ko hari benshi ukoze ku mitima kugira ngo wiheshe icyubahiro kandi uwiteka mu minsi mike azongera ahagarara avuga ko ari muzima wese kuko Imana ibivugiye